Ngo ugiye no gukenyuka? Sinzakenyuka kuko wabivuze nakubwiye, ntuzabanza ukenyuke wowe n'urubyaro rwawe. Kigoryi gusa. Mayibobo z'abapasitoro zitagira aho zibarizwa. Uzabwirira mayibobo ngo uri muzo ntegera, urumva? Kabisa. Uri muzo ntegera. Mayibobo y'umupasiteri itagira ofisi, itagira urusengero, iyo ntiyantesha umutwe. Wazagiye ukabihanurira umuyobozi, akabanza akakuzirika ku mapingu abiri, wakisha mwinyowe rindagire. Kumva umuntu ngo Imana ngo yagutumye, banza ukenyuka wowe n'urubyaro rwawe, kuko ni wowe gikenya kirenze ibindi. Ese Vava, uko gutukana kwawe nk'ubwo baramutse bagiye kukurega ntibyaku? Njyewe ndamubwiye ngo mbere y'uko avuga ko abandi bazakenyuka, niwe gikenya. Musubije ibyo yavuze, simvuze ibyo atavuze, urumva? Niwe gikenya kiruta ibindi bikenya. Imana ituma ko abantu bagiye gukenyuka n'Imana he? Mayibobo itagira ofisi, itagira n'urusengero ibarizwamo. Usabwira iyo mayibobo ngo uzagende ujye kundega, nzitaba. Nta Mana dufite hano yatumye abantu ko bazakenyuka. Imana yatumyeho abantu nk'ubwoko bwayo. Nta Mana itumaho umuntu ko azakenyuka. Yewe nta data soni. We. N'abishe abantu bari kurya imvungure, bari kurya bakanywa, ntawe urakenyuka muri bo. Bakoze ibyaha ngo Vava ngo niwe uzakenyuka. Ayiwe data Wakihonera. we. Vava, utangiye umwaka ufite umujinya. Njyewe ndakubwiye ngo wowe n'abafana bawe ntihagire uzantera umwaku. Ndakubwiye ngo ntazagire untera umwaku umwuka kwa mbere. Ntabwo icyo gikenya ari cyo Vava azakenyuka kuko cyabivuze. Vava, basi wakongera ukereka abantu isura ya nyayo yawe ya kera. Njyewe uzavuga nzavuga, uzantuka musubize, yongera abyumve aho ari hose, abishyire mu matwi ye. Vava azakenyuka abanje gukenyuka we n'urubyaro rwe, nuko Yewe nkutuma. data we. Nta kindi mutuma. Mayibobo zitagira ofisi, ziriya mayibobo ubundi zimitswe nande? Mugani wa Mama Mariyoneri, Mama Mariyoneri niwe ujya uvuga ati: "Njyewe nsetswa n'abantu muza mukandika amacomments." Ubundi uba uri umupasiteri wimitswe nande, wabatijwe nande? Ubundi mbundi ni Vava wavuze sina ngufi, uzavuga ukomeye ureke uraramo. Yewe data we, ni ukuri kw'Imana. Basi ngaho ihangane ureke kongera gutukana. Vava, ibintu bishobora kuzagutera umwaku byo kwirirwa utukana rwose, abafana Nimwe ahubwo bakakwanga. muzantera umwaku. Abafana bashobora kuzakwanga kubera Nimwe gutukana. muzantera umwaku, bazanyange. Bazanyanga se mvugisha ukuri? Umuntu araje yazamuye umunwa, nta ofisi afite, nta torero ryamwimitse, ntabwo yigeze arahira ko ari pasiteri, araje ngo aje guhanura ngo abantu bazakenyuka. Wakenyutse wowe n'umuryango wawe mbere y'uko abandi bakenyuka. Kandi ngewe mbahaye gasopo, kuko hatazagira uwo ducakiranira muri RIB. Mbahaye gasopo. Natangiye mbabwira ngo mujye mushaka izindi nkuru mukora, Vava n'ubuzima bwe mubyibagirwe. Yewe data we, Vava, abantu nyamara ushatse wasaba imbabazi abantu kuko Nsaba imbabazi nde? Nsaba imbabazi umuntu uzakavuga ngo Imana yamutumye ngo uzakenyuka? Ntundusha kuvugana nayo, ntundusha n'uburenganzira, nta burenganzira undusha ku Mana. Wakihonewe. Ayewe data we, sha Vava, witukana ni ukuri, kandi ibyo bintu ntabwo ari byiza. Maze rero namwe abanyamakuru mugateshwa kuza gukora ibiganiro, ahubwo ukaza usubiramo bitwa amazimwe. Ariko rero si Ukaza usubiramo amazina. ibintu byitwa amazimwe. Vava, Vava. Gukora ikiganiro byakunaniye, ahubwo uraza uvuga ngo bava ngo bavuze ngo azakenyuka. Iyo urebye ubona nakenyuka kuko mwabivuze? Kandi njye ndi Nyine nkubwira ibyo subiza icyo nabonye. nkubajije. Ubona Vava yakenyuka kuko mwabivuze? Oya, ariko niba umupasiteri Imana yamubwiye Kiriya kiwerewere niba ukizi, uzakibwire ngo Vava yaravuze ngo ntabwo azakenyuka kuko wabivuze. Yego nyagasani, sha Vava, wagakwiriye ni ukuri kwisubiraho ukabwira abantu. Nisubiraho iki se? Ukagaragaza isura yawe. Uzagenda umubwire uko nkutumye. Sinkizi, sinyene no kukimenya, ariko icyo nzi cyo kiri mu bo ntegera, urumva? Kiri mu bo ntegera. Uzakibwire ngo Vava yavuze ko atazakenyuka kuko wabivuze. Vava, nk'ubu nk'umugabo wawe muzashakana Umugabo se nyabaki? Umugabo nyabaki? Uriya ni umugabo nyabaki? Imbwa y'umugabo gusa.